nasoje kwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya kwifuriza ikaze we wese mu kubana natwe kwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira mu karere ka Gicumbi hongeye kumvikana inkuru mbi cyane inkuru y'amahano inkuru iteye agahinda ibintu bitavugika ibyo umuntu atabona uko avuga nyuma yuko afashe umwanzuro wo gukubita umuhini umukecuru ufite imyaka 1973 agahita apfa kuri ubu uwo w'umukubise yahise yishyikiriza abapolisi ndetse ababwira yuko ngo akwiriye gufungwa kuko yihemuye akaba yishe umukecuru bari baturanye wakwibaza ngo uyu musore niki kintu cyamubayeho kugira ngo ahemuke mbese yice uyu mukecuru n'undi urugere mu zabukuru ibi ni ibikubiye muri aya makuru twaguteguriye iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira turagusaba inkunga ko wareba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se abone ugakandaho n'akazogera kahazwa gakandaho kugira ngo wemeze ko uzahorana natwe ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro tudahima gutegura no kukugezaho umunsi ku munsi reka dufate akaruhuko gatoya tuse tukuramburira ibyo aya makuru nongeye kukwikase nk'ibisanzwe iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iri ni ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda waba uri mu baceka ngo bikomeye ubaye utaradutera inkunga ariko dutera inkunga uyu munsi kugira ngo ufatanye kugira ngo wemeze ko ufatanyije natwe mu kubaka u Rwanda twifuza umusore w'imyaka 29 utuye mu karere ka Gicumbi yakoze ibyiswa amahano akora ibyitwa inkuru itagereranywa akora ibintu bibi cyane yiyemeza kwica umukecuru wari ufite imyaka 73 aza no kubigeraho nyuma yo kubyemeza kuko yamukubise umuhini uyu mukecuru agahita ahera umwuka maze iyi nkora amahano igahita iboneza iya polisi ikajya gutanga ikirego ikavuga yuko yishe umuntu ikeneye kujya mu gihome umusore w'imyaka 29 yakubise umuhini mu mutwe umukecuru ufite imyaka 73 yakoreraga mu rugo arangije aramukomeretsa nyuma yuko amukomerekeje uyu mubyeyi yaje kujyanwa kwa muganga ari kuva amaraso menshi cyane maze biza kurangira ahasize ubuzima nawe uyu musore nyuma yo kumva ko uyu mukecuru ahasize ubuzima nta kindi yagombaga gukora usibye kwirukanka akajya kuri polisi akabasaba ko bamwambika amapingu maze nibwo yahise aboneza iya polisi ikorera mu karere ka Gicumbi ababwira amarorerwa yakoze nabo bahita bamubika intandaro y'ubu bwicanyi ngo yaba yavuye ko ntonganye zidasanzwe zavutse ubwo uyu mukecuru yaciraga mu maso umusore yakoreshaga akazi ko mu rugo uyu musore nyuma yo kumucira mu maso ngo yahise abatuza umuhini wari hafi aho awumwasa mu mutwe ubugira gatatu umukecuru yikubita hasi amaze kwikubita hasi ngo basanga yakomeretse bikomeye cyane mu mutwe atangira kuva amaraso adasanzwe amaraso adutubize ni menshi cyane ni ko guhita bamwirukankana bamujyana ku kigo nderabuzima ari naho yaje gushiriramo umwuka umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru nawe hari icyo yatangaje kuri ibi byose byabaye mbese kuri ubu wakwibaza ngo ibi byaba byabereye hehe byaba byaturutse kuki ibi byose byabereye mu mudugudu wa Karagari aha ni mu kagari ka Rwesero ni mu murenge wa Bukure hakaba ari mu karere ka Gicumbi ibi byabaye ku itariki ya mbere nzeri 2023 nk'uko byagiye bigarukwaho n'inzego z'ubuyobozi zitandukanye benshi mu baturage bemeza yuko ibi bintu ari ibintu bidakwiriye ndetse bakavuga yuko uyu musore atari uko yarakwiriye kubigenza icyakora nanone abandi bakibaza umuntu w'umubyeyi umukecuru ufite imyaka ingana gutya utinyuka kubahuka umwana w'umusore imyaka 29 akamucira mu maso benshi bavuga yuko niyo umuntu haba hari icyo mutumvikana igisubizo atari ukumucira mu maso ahubwo wamubwira mu bundi buryo kugira ngo uyu muntu wenda yikosore niba hari icyo yakosheje cyane yuko uyu mukecuru yamurutaga bikomeye
gusa usibye umuco nyarwanda ndetse n'icyo amadini n'amatorero asaba batandukanye, avuga yuko umuntu waba umuruta yaba kuruta byaba byiza umwubashye ndetse ukamwumva kuruta uko wakwishora mu kumusuzugura no kumuhemukira. Nubwo uyu musore yakoze ibintu abantu benshi bagaye, ariko abandi bakomoje kuri uyu mukecuru. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru SP Jean Bosco Mwiseneza yabwiye itangazamakuru ko koko ibi bintu ari byo, ko uyu musore akimara kubikora akamara kubona acuze inkumbi umukecuru akamukubita umuhini akamwica, ngo yahise yishyikiriza inzego zishinzwe umutekano ngo akajya kubabwira uko byagenze ngo kugira ngo bamworohereze mu kumuha ibihano. Mu magambo ye uyu muyobozi yabitangaje agira ati: ibi bintu byarabaye koko, byabaye ku itariki ya mbere Nzeri 2023, biba mu masaa 8:30 zo ku manywa, ariko bibera mu murenge wa Bukure, akagari ka Rwesero. Aha ngaha hakaba ari mu mudugudu wa Karagari. Nibwo uyu musore nyuma yo gucirwa mu maso n'uyu mukecuru yahise amukubita umuhini mu mutwe aramukomeretsa bikomeye. Nyuma yo kumugeza kwa muganga, uyu mukecuru yaje guhita ashiramo umwuka, gusa uyu musore nawe ntago intambara yo mu mutima yaje kumworohera. Uyu muyobozi yongeyeho ko uyu muhungu yahise yijyana kuri polisi, avuga yuko amaze gukubita umukecuru amuziza ko yamutotezaga ndetse ngo byari bigeze ku rwego adashobora kuba yabikontorora, ngo biza kurangira amucanze mu muhini ahita amusatura umutwe uyu mukecuru asiga ubuzima. SP Jean Bosco Mwiseneza yavuze ko polisi yahise imushyikiriza urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIBU ngo hakorwe iperereza ryimbitse hamenyekane iritotezwa uyu musore avuga. Nubwo inzego z'ubuyobozi zidahwema kwihanangiriza abaturage bababuza kwihanira mu buryo ubwo ari bwo bwose, yasabye abaturage kutazajya bihanira ndetse no kutarenga ku mategeko, ngo kuko abantu bihanira baba basuzuguye amategeko. Icyakora yanasabye inzego zose ndetse n'abaturage kuzajya batangira amakuru ku gihe, kugira ngo habe hakumirwa ibyaha bitari byaba, ngo kuko iyo aza kumenyekana ko uyu musore atoteswa mbere y'uko bimurenga ngafata umwanzuro wo kwica uyu mukecuru atari kuba yahasize ubuzima. Hari amakuru avuga ko uyu musore yaramaze umwaka yahirira ubwatsi bw'inka z'uyu mukecuru mu rugo, ngo kandi ko amakimbirane yaba ashobora kuba amaze ngo nk'amezi 8, ngo nyuma y'uko umuhungu wa nyakwigendera ngo yari yagiye gukorera i Kigali, uyu musore akaza kuhasigara, ngo uyu mukecuru akazajya amwogeraho uburimiro akamutuka akamucunaguza, ibyaje kurenga amarangamutima y'uyu musore bikarangira amwivuganye umurambo w'uyu mukecuru. Kuri ubu wajyanywe ku bitaro by'ibitaro yajyanywe ku bitaro bya Byumba kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma. Mu gihe dosiye ikiri gutegurwa ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha maze iperereza rikomeze hamenyekane ukuri mpamo ku cyaba cyateye kuzabiranywa n'umujinya k'uyu mukozi wo mu rugo. Ndagushimiye cyane wafashe akanya ukabana natwe. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi ukareba munsi y'iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se sabone ugakandaho, n'akazogera kahaza ukagakandaho kugira ngo wemeze ko uzahora natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya uhora ubona ibiganiro tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire amahoro kandi muhaye muronke. Yeah.